Aho da, ibise ni ibiki kandi iranzimanye? Oya oya oya, kandi nahageze. Ibyo Kigali nabyo ibi ni ibikize kandi. Iratse, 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 iratse. Kanze muhamagare, kanze muhamagare. Niho pe, niho, niho, niho. Iciyemo. Iciyemo pe. Hano. Nahageze, nahageze ni ukuri. Ngaraje kumfata. Imana izimye tuvuganye. Aha, ndabona bwanditse. Kanze ngire vuba noneho atari kutubaza. Sinabikira. Se batwara menshi kangire guke. Nawe abana barakira. Ni kumera bakara. Ndayihaye Imana, no so maya. Urashyira hasi niba ushaka ko nkurahurira urugendo uzana amakara yawe tugurane. No. Uzi ko usetsa se? Bantu uzaga kare usetse utari. Ngende za amakara mazima nguhereza aya makara yanashize. Mbese yashize gute? Aya se wawe kuki utakoresha aya yawe se? Mana amakara ni ibyadanje umuriro Mana. Aya ntabwo byumvikana, uragenda uzane ugurane niba ushaka amakara ko agatumba kamwe. Mani nawe uzarahura, nawe warahura. Ne kabiri kamwe sora naje kurahura. Waraje ndayakwimasa. Oya nuko nge nta rugo ruhahira ubundi ariko. Okay, ntabwo waduhaye bro. Amakara ntabwo wayahaye kabisa. Kandi ugire ko ibyo bintu byo kugegera Mani. Aya makara se wayaguze? Mani nyamene si bini byadanje. Nyamena gute se wayaguze? Nyamene nyine twese tuyabura. Oya nta byo kuvuga ngo urayamena no gushaka kuzana ibintu. Kanje kwitekera. Oya utetse utari kuwe niba ushaka ko murahurira reba uyamazeho yose nta kara na rimwe risigayeho. Amanini yari ariko urayajyanye mbese ubwo umagiye ibiryo byanjye birashya gute? Ibi biryo ntabwo bihiye. Ntabwo birashya wanjye. Mani ntabwo nyamene se. Nyamene ntabwo biri mu byo ngawe. Ndekura Mani. Wapi kabisa ntabwo ngiye urayajyanye. Vayo. Yego. Urakomeye se? Wowe bari banyoherereje? Yego. Ni karibu. Ni karibu. Ariko se ubu nzashobora akazi koko? Nzagashobora ni ukuri pe. Nzagashobora rwose. Ese ibyo ni ibiki utangiye kureba wowe? Amayi. Aka kandi ugeze mu gipangu. Ibi ni ibiki uri gutora? Jya byose urayayora. Reka ariko urayayora ibyo bintu byo wigira byose. Urayayora. Cyangwa utere mu bijye urayamara ibyo urayayora kabisa. Ibyo wigira byose urayayora. Urayayora. Mani ntabwo ndekura Mani. Ariko ni ibiki? Uva mu gipangu. Amakara urayayora. Urayayora. Uranyura. Mucuze. Mbese ni gute? Reba njye nari bicaye ndasohotse nsanga amakara yanjye yamaze kumva buri. Oya ariko se nawe wikigirira. Mureke twumvikane. Byagenze gute? Twumvikanye gute ariko? Twumvikanye gute ari kuza agafata uko ibintu uko abonye akanjye akafata akanyura amakara. Reba ibiryo byanjye birimo birapfu. Nese njyewe nashaka kumera nk'ibisanzwe abantu barahurana nta byanda uretse bro ntabwo nari kugusomora niba uteka ukagenda naje ngenda gute se kandi ngenda n'ibintu ukajya no mu nzira yereka ibiryo bishya ukaba ubifite n'unuza nimba mutabashije kumvikana sibyo ntabwo nkunda akajagari mu rugo rwanjye frame yego ikintu mugomba gukora buri wese ashobora gufata inzira akajya iwe sibyo ubundi akajya iwe njye yaragenda ariko abanje kongera kumfatiriza ingabo ariko se wacu ibiryo birimo birasakaye njyewe mfatisha ari mu makosa ese wamusabye njyewe mfatisha imbabazi ikibabazi n'iki nakoze ariko wagira kwirinda ese icyo ashaka nuko ngira akancanira imbabura ntabwo rero umwanzuro njye mfashe nimba mutabasha kubyumva nimba mudashaka ngo buri wese mwirukane ajye iwiwe fata inzira ujye mu nzu yawe n'undi nawe ajya mu nzu yawe ihanga ndakwinginze gusaba imbabazi. Ubundi ibiryo bari gupfa. Ibiryo se wowe birakureba ariko aka kanya ururimi kwishe. Supano watari tugende dore iwacu nawe. Ahubwo si ibi ni ibiki urimo bishyizwe hano bihagera vuba. Ndaho ko muri ada ntabwo wishimye. Uba rero wakishimye nafuze noneho ibyambayeho iki gipangu nagihaze umva muri natemera ko twimuka ngiye nzamusiga nisangire mama. Nagiye ngo kurahura ngo nteke do uko nagashyizeho imbabura ubwo nakagize uti uriya mungu dushwanira amakara we kagahungu kakandi ntukambaze ingegera kariya gahungu k'igihe noneho muri arica ingegera akaza asanga ako wanabikoze umva se abibone se ikintu utekerezanye umva mfite prote hano yego irashyushye nakwizera umva nahuye n'umutipe hano Mabuja nawe uri kumfata ukampera ohereza ugafata umuntu ukamugira nk'igiwerewere iyo umuntu atazi ibintu njyewe menyereye ibyacu bivumbuka si ibyo ko bitavuga. Ubwo si ibyo ni ibiki uri gukora waretse kunyanduriza inzu mu by'ukuri mwabyihoreye. Umuntu araza intebe akayihindura igitanda nta soni. Ubundi ukomoka he uvuka he iwanyu ni he ariko cyubahiro wareka utamvunira intebe uzayigura. Umuntu utazi no kwiyambika wowe ubwo wabasha kugura intebe uyivunnye. Ese mabuja nambaye ubusa? Ibyo se ni ibiki? Kuri ndi kumva uri no kumvukira uko bisa kose ubundi ubwo ujya woga. Tangiye nawe kumpara hasenga nk'ibyo ngibyo kandi nimba uzi ko nje kuwukora akazi. Ni ukubanza nkakwereka ahantu ujya koga kuko ndumva ufite agahuye ukuntu uko bisa kose. None se ibyo tubyihorere. Amazina yawe ni ayahe? Amazina yanjye ni Metusera. Metusera. Ukaba uturuka hehe? Nukara hirya hakurya mu Rudurira. None se uri umupapa uracyari umusore bite? Ariko mpabuja we wampaye akazi ukareka kumbaza ibyo. Ariko se wansubije ibyo nkubajije? Yewe ndashaka akazi kandi akazi nzagakora. Uburyo byo kumbaza rero ngo ndi umupapa ngo ndi umumama ndi uw'isi yagize gutya. Yo yewe ndumva ubabaje ariko ugomba kunsubiza rero. Kuko ndabona uko bisa kose ntabwo uri serije. Nk'akazi nzabikubwira ibyanjye nzabikubwira. Wowe ubwo uzashobora guteka umuceri w'ipirawu? Guteka? Amaganda ndayateka. Noneho hakurikira amaganda ki? Amaganda bya birayi byo hari imvura itigeze. Ibyo byo mu cyaro se twebwe hano turabiteka. Ibyo nta nibyo tuzi. Amaganda vraiment ngatuza. None se ubu nzajya nguhemba gute? Amafaranga yo uzamemba amafaranga ku buryo ninzasubira mu cyaro nzaguramo Tereza nanjye nkamugurira nanjye hari iki zana hano vuba kuki umenyera aka kanya utangiye gufata ibitakureba. Urumvaje ngo nibugure wamemba amafaranga angahe? Nyembuga umva ari good ibiceri birumvikana ari nabyo. Noneho yampanshije ngo usange genda tugurire ejo bundi urimo neza ahubwo ngo tugende. Ntabwo ubona ko ibyangwe nasoma Yesu umva namisha ariko nyine tugomba no kubanza kujya nyine kurya kuri nyine urabyumva muri M kwa M nyine tu harya ni shuri muri shuri tukajya kwa Friza nyine akabanza akadukorera M nawe urabizi nyine uburyo akora neza. Ubundi nyine yambwiye ngo agasambi twaba tumugezeho ahubwo si ikibazo mwana mudadase mu bantu urazakwemera. Umva rekana nawe kuba yanyemera byo ntiyakemera ariko yenda dushobora kumupakingira nk'akantu tukamuzanira nimba akabushete nagagora n'umwana mwiza. Ubundi ikintu kibazo uzamubwira ko ugiye ikintu kimugora mu buzima bwe ni inzara iyo yariye nta kibazo mbega yikundira ibiryo. Umva ntari ibiryo none kuguhemba bikuriye no kumfatira telefone. Umva rero mbere na mbere ngo kondisiyo sibyo nta mpamvu yo kumenyera ibintu byanjye. Yego yego hano ni iwanjye ugomba gukora ibyo ushinzwe gukora ugateka ugategura mu rugo. Yego hano rero ukuntu bimeze hano nta bana tugira turi abasiribateri. Yego hano ni ukwishyira ukizana ariko ukazana ubugoryi gato kidogo ukagira agakungu n'abakozi bo mu rugo ntabwo tuzumvikana njye nawe. Ese bavuga nzabaho sinavugana n'abantu? Sinkubwiye ngo ntuzavugane n'abantu ariko ntabwo nshaka agakungu hano mu rugo rwanjye. Yego kuko bizabyara agasuzuguro. Jya umbwira icyo ushaka Nta mpamvu yo kujya gusabiriza, yego, kukubonana nawe guhita utaha iwanyu mu budurira, yego, urabyumva? Uzagenda wumva utabona. Kandi ikindi, yindi kondisiyo, kumenera isahani nyagukata, wabyumvishe? Itasu yimena nyagukata. None se ubwo ngubwo nyereye mabuja, ndamutse nyereye koko uri mu kuvuga ngo kukumenera igikoni? Kuko impamvu mbikubwira, ndi kubona ufite uduparapara twinshi mu mutwe, umeze nk'umuntu umuntu rero atagucangamuye yazasanga ibintu byose byarapfapfa. None impanuka nindamuka ngize impanuka se? Okay, ubwo muri make nzagenda mbona nyine uko witwara, sibyo? Nimba ubwo bugoryi, nimba ari inzara ufite ukuye mu cyaro, nimba ari reka nawe uba wampera weje, ufata umuntu ukangoza hirya, ukangoza hino, ukangoza hino, nahingukiye mu nduru ziri hano. Induru se zirakureba? Ureba ibitakureba ariko. Ese kari agakono na ngahuraje ugiye mu ndabo, ngahuraje uteruye ivaze, ibyo ni ibiki birakureba? Ngaho tuza. Ngo nteruye nk'ikiva, ngo ni igiki? Ivaze? Ivaze ni igiki? Yarahala. Yarahala ni igiki? Ariko mpamvu nawe izo ndimi uri kuragenda uragoreka ngo yarahagwe, ngo yaravaze. Njyewe nabibonye biranangaza. Umuntu w'umugabo arabura kuburana igisafuriya cy'ibiryo cyangwa se akaburana urusafuriya runini. Ariko se watuje, umva utangiye kwivanga mu bitakureba gute? Urumva? Resitora tuza. Umuntu w'umugabo nzaburana urusafuriya, sinzaburana agasafuriya. Iwanyu niko muteye? Nose birakureba se? Ngaho tuza, urumva? Wikinjira mu bitakureba, sibyo? Hano batazakumena umutwe, batazakubomora. Nakubujije kuzirinda. Nanjye nk'abadundi. Se kwama ushaka kumubijya bimeze? Rero ndabona nakomezanya nawe, reka ngusiganwe no nkwereke ibyo ukora, ubundi ubitunganye kajye kwiryamira. Ariko nanjye ndabona nkomezanya nawe, ariko uramenye utazanzanira ishyano hano. Ehe, biswa. Ubwo reka mbe nsigaye. Uzanzana umutwe muremure nanjye nzawumena. Ariko noneho se hakubona. Sindakakazi kuva nanaza sindanabona n'ukuntu mpamirwa nayo ntikijyamo n'umuriro, kandi ndashaka guhamagara. Urava ukajya he? Mbere y'uko umbaza ni njye wakubajije, kuki utabanjije kumbaza mbere? Amatwi yari yataye se? Nitwa Miri. Witwa Miri? Apaye. Nta Miri dukeneye hano. Ugiye kwa nde? Ngiye iwanjye. Ngiye iwawe? Yego. Nawe uri mabuja wanjye se? Nzi ko urugo ari umwe, wowe hano ugiye. Ninjye uri kuvuga cyangwa niwe uri kuvuga? Hano hari mabuja umwe. Wowe uri wambwiye ngo ugiye iwawe. Aha si iwawe. Ugiye kureba nde? Ukugenda urazima amagambo. Use uri serious? Umukobwa yataye amatwi cyangwa ese iyo utaye amatwi n'amaso urayata? Ni umurongo. Ntabwo urenga utambwira ugiye kureba. Nese ndagushinza akazi k'ubuzamu hano. Bawe ndetse ndishonje reka nditahire. Urisonze reka witahire. Utashye kwande? Mu kazi ariko. Ugiye kureba nde utashye kwande? Reka nkubwire amahoro ataye. Mpana na Priya. Priya? Ntuye hano muri iki gipangu. Ahubwo wowe urinde ko aribwo nkubonye. Priya ntabwo ndi kumwibuka. Priya ndumva ntamuzi. Priya. Ameze ate? Tesi Priya ntabwo muzi. Ntabwo muzi. Nimba utamuzi nyine ntabwo uba aha ngaha. Kuki se umbuza? Mbwira akunda kuba yambaye ate? Abakunda kuba ameze gute? Abantu baba hano ubwo bose nabamenye. Banza umunsi ntabwo wabamenye nyine. Nese ntusobanuye nyine. Wenda se wowe wasanga uri na babandi sinzi. Nyibwira cyangwa umukobwa w'igikara muremure ukuntu n'uringaniye wambaye agasengeri ukuntu. Wa wundi nasanze arwanira isorori y'ibiryo ngo ni isafuriya. Ariko se ngaho nge hakurya ibikorwa by'iki gihe hano nabyo. Nshaka kugira iyo myenda nyine murataza agasanga ewa ndabona naje ahubwo icyo namusobanurira. Ni kwa kundi nyine no gutongana bigashira yankurikiza. Nanga ndusha imbaraga. Miri biri bite se swi? Ngira koko se kandi habaye uri gufura imbabura amasahani ibishishwa kuki utanabikuyeho? Ako se ndikamubaza ngiye ntikunda ndakamashini reba imigozi yuzuye nafuze inzu cyakora nakopye no mu nzu nose ubwo hari icyo ntakoze. Mama se umukobwa mwiza ko umukobwa arangwa n'isuku nta isuku ikurangije. Ndimo gufura no mu nzu nahakoropye nyine ubwo nindangiza aya mazi ndi bukoreshe mu nzu wahakoropye. Ese abaza bajya muri iyo nzu bo baca hehe? Kandi ndi buhitemo ko wari kujya muri ibi ngibi wabanje kuhakoropye ndi kugira ngo mbone amazi y'ifura. Ngaho reba mushiki wawe ubwo se ko ari kuse ntabwo ari kunseka. Ndumva wamushyigikiye wambi ni akanebwe kari aho ngaho kaba karananiye noneho usumbaze nirwo mu muhuriye nayo hariya ku gipangu yari yanzengereje hano. Ariko uretse ko n'amafaranga ayibanga rero bamusabije kubona. Byihorere mubwire muzi ibintu byambayeho uzi ko nta nubwo natetse. Uvuze ngo iki?